Ya mpano zikomeje gucicikana ahangaha ku mbuga. Abantu bose bari muri ya mpano, ngo ma video za ya mpano, ma video za ya mpano. Ibintu muri gukora bigize icyaha, nubwo ya mpano ibyo yakoze nabyo bigize icyaha imbere y'Imana n'imbere y'amategeko, ariko ntabwo ari ngombwa ko umuhungu wacu ya mpano tugenda tumwandagaza. Ubu uri kwirirwa waka video, ntitubeshyanye, uri muri DM z'abantu, kwirirwa waka video z'abantu, ngo ma video, ma video. Warebye ubusa bwawe ko ubusa rega bwose burasa, hasi no hejuru burasa, burasa, ubusa bwose burasa, usibye ubwa Kasuku budasa n'ubw'abandi bantu, ariko ubw'abandi bwo burasa. Yama ntabwo ari ngombwa ngo twirirwe tumuharabika. Video zaje byarangiye. None se ni ngombwa ngo wirirwe uvuga ngo video, video, mwirirwa mwandika ibintu kuri ya mpano? Ni ikihe kintu gishya azanye ku isi tutari tuzi? Bahise afite igitsina cya X, afite ibitsina 9, afite ibitsina 600, afite ibitsina byigonzagonza ubu ukundi kuntu tutazi wenda tutagize. Ya mpano mumwihorere, mumufashe hasi. Nta muntu udasiba ku isi, nta muntu utanagira ibyago bimubaho. Nawe ntabwo ari byo yifuzaga. None se we ntabwo usambana? Urasambana nuko iyawe itaraza. Nawe niza wenda nawe tuzamenya ubwo busa bwawe. Ya mpano mumwihorere, nta kintu gishya azanye ku isi, ntabwo ari ibintu avumbuye wenda ngo bizagenda gutya, ntabwo ari ibintu wenda utekereje ngo bizagenda gutya, nta kintu gishya akoze. Jihadi wirirwa uvuga ibintu ngo ya mpano byibura nawe afite igitsina kigaragara, icya Jihadi cyo ni agatungurusumu. Ibyo bintu mwana mubyihorere rwose. Ya mpano mumuhe amahoro, nta kintu gishya rwose. Niba uzi kuri kwaka video, umenye ko ubwenge bwawe ntabwo buri hasi kabisa. Niba uzi kuri washupaye mu bintu bya ya mpano, ngo ya mpano, ya mpano, nubireba birakumarira iki? Ya mpano mumufashe hasi. Ya mpano duha umuziki, twihera umuziki, ibyo bindi by'ubusa bwawe tubyihorere. Kereka wenda nasohora video yo kuri YouTube biriya bintu birimo wenda aho biragira, ariko ibyo bindi ntabwo bitureba rwose. Niba uzi kuri kwaka biriya video, ubwenge bwawe nawe burimo zero, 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 zero. Ya mpano ni umuhanzi wa mbere mu gihugu cy'u Rwanda. Muvandimwe ya mpano, murabizi ibyo yadukoreye cyangwa ibyo yakoze ni amahano akomeye cyane, ariko reka mbaciremo gatoya muri story y'ukuntu ubundi kugira ngo ya mpano zino videwo ze zibe zajya hanze. Mu buryo byagenze, uyu muvandimwe ya mpano yari afite umujeni bita Pazo. Pazo muramuzi, ni wa mujeni wagiranye ikibazo n'ubundi na Yago, wagiranye ikibazo na Yago Ponda, turiya muvandimwe wibereye UG. Uyu muvandimwe ngo yabanaga na ya mpano. Reka nihutishe story kuko bishobora kuza kuba birebire. Noneho babana, ya mpano azana umugore, azanye umugore. Urumva Pazo yari ashinzwe gufilima ya mpano, ariwe umumenya amashusho, umenya ki, ibyo biriya twabonaga kuri TikTok cyangwa kuri Instagram, niwe wari ubishinzwe. Ubwo amaze kuzana umugore, ubwo urumva bari babayeho ubuzima bwa gisore mbere y'uko umugore azamo. Rero umugore aje, bazakomeza gushaka kuba bwa buzima bwa gisore, ngo azane indaya mu nzu, niko motari yambwiye, gusa ntabwo mbizi neza, ngo akajya azana indaya mu nzu, ya mpano bikamubangamira n'umugore we. Noneho ngo bigera igihe ya mpano abwira Pazo, avuga ati: "Rero Pazo, shaka inzu, yewe nzajya ngenda nkwishyurira, ariko wowe ushake ahantu ugenda uba, tujye tubana nk'abasani." Ngo Pazo ahita yumva ni nk'agasuzuguro, ngo baramusuzuguye cyane. Ubwo Pazo ashatangira gushaka inzu n'ibiki, ariko uribuka ko ashinzwe kumufata amashusho, ibintu by'amavideo n'ibiki. Umunsi umwe ngo ya mpano bari kumufata amashusho, aha telefone Pazo ye. Urumva Pazo abazi ibintu by'amapasodi, nanjye umuntu umfatira video mu videographer wanjye abazi telefone yanjye yose, ibintu byose birimo. Kandi uriya mwibuke ko ari umugore wa ya mpano, ni umugore we. Ashatse yajya afata telefone akayishinga mu nnyo, ashatse yajya afata, ni umugore we, ibyo ngibyo ntabwo bibareba, kereka aba ari ihabara yavanye ku ruhande, ariko uriya ni umugore we, ibyo yakora byose ntabwo bibareba. Mwishyuha rero ya mpano aza kwifatira agacurama n'umugore we, agacurama kanaryoshye kameze neza ku bakarebye. Njye sinagakozaho ijisho ryanjye kuko ntabwo bindeba. Ubwo ngubwo wa muvandimwe wabayohereje videwo, amaze kuyohereza atangira kujya, urumva yari arimo apanga gahunda zo kwimuka, ngahita yimuka noneho ngo igitaraganya. Amaze kwimuka igitaraganya, haciye iminsi yandikira ya mana ati: "Rero ya mana, ukuntu bimeze, mfite agacurama kawe." Ya mana agira ngo ni blague, barakamukubisa, bakamukubita ngo ari viewance, arakareba ngo abagize ubwoba, atangira kujya ahapaza ibiceri buri minsi. Murabizi video za ya rega zaje kera, ntabwo zije ejo bundi, zaje kera muri za saga z'ikigiro, burya nibwo zari zaraje, zaraje na mbere yaho. Murabizi ba Godfather na ba Kasuku babivugaho, zari zaraje kera. None ubwo umuvandimwe ya mana atangira kujya acoresha aho ibi amafaranga Pazo. Pazo uko ashonje: "Ya mpano, mfite agacurama kawemo amafaranga." Ukwezi kwa mbere, ukwezi kwa kabiri, ya mpano bigera igihe yumva arabirambira, aravuga ati: "Pazo, yishyire hanze." Umuvandimwe Pazo ngo abayinaze hanze, niko motari yambwiye, ibintu ntabwo mbizi neza. Ubwo ngubwo murumva ya mpano ikosa we rya mbere yakoze ni uko atafashe ngo akibona ko bamufitiye agacurama ngo ahite yirukanyira mu butabera aregura muvandimwe. None murumva ya mpano ikosa yakoze ni irihe? Amashusho ari muri televiziyo wayasakaje, ntabwo washatse gusebya umugore we. Yampano nta cyaha yakoze. Yampano twihera umuziki, ibyo bindi byose babyihorere. Ibyo bindi bari kwirirwa bavuga ngo ibiki, ngo nkwe, ngo nkwe, oya. Yampano n'umuhanzi w'umuhanga, twihera umuziki. Yampano mumurinde amatelefoni, mumurinde ibiki, team ishinzwe ibintu bye mumube hafi ataniyahura. Ahubwo mbibutsa ko ahantu hadanje ushobora gukura icyangwe ari muri Tiger Style. Iki cyangwe ushaka kukirangura, mbabarira ubereke. Reka nturuke nkanga nze nk'umumodo, reka nze nk'umumodo. Ariko ma iki cyangwa umuntu ugishaka ni muri Tiger Style, mukireba imbere n'inyuma. Kukirangura hari ino myenda, hari amabara yose, hari pe 800,000, igihugu cyose twacyambika hasi no hejuru. Muri Tiger Style dukorera ngaha mu mujyi Mateus, turaranguza cyane cyane, mutugane.